Bijoux clubs ever do the field. Jamon kula tinze kuryama. Nzozi mwangu naone sinzi kwa yakucho kwa munsi. Akenshi umuntu akavuga nizo tuzite ubwoba nawe se nizo rose. Nabenze ziteye ubwoba. Ubwo bajwe ni kumwambutse. Mbaga nazi utu munsi wose. Izo zazi zine nizo zibwa kwa ki. Bano nje kurota mbona mama. Mubajije ngo yazutse ryarembye ko atigeza. Tapa ntabwo njya ngabye inzuzi. Ako ni ikibazo cyane iyo narose mubona. Ajya byihorera buryo umuntu arata inzozi yakurikije ibyifuzo. Ntabwo ujya wumva baca umugore mu Kinyarwanda ngo mutinda arota arya. Ni nk'izo nzozi zawe rero. Ako se ubundi papa. Noneho urashaka undi mugore mama ariho. Umunsi yaveho tuzabyifata mute. Ariko Breeze, ugira ubwenge cyangwa warasaze? Hashize imyaka ingahe tumenye ko nyoko na bene nyoko bitabye Imana? Ubu se baba bazuka ntibaba barazutse? Ariko papa, ntukajye umbuza kuvuga ibyo ntekereza. Kuri kibazo impamvu twabonye imirambo ya bene mama aho mbari twabona. Hanyuma ese nyamara ngo bavuge bamurushyemo, ntege kibikwemeza. Ntamubonye n'amaso yanjye. Kandi mwana wanjye ntukarakare. Kuba mvuze kuri iyo ntabwo ariko nakundaga nyoko. Nanjye mubonye umutima wanjye wanezerwa. Ntubone ko mfite n'undi mugore. Aramutse azutse yasubira mu rugo. Cyane ko tutigeze tunasezerana na Jessica. Papa, ujye unyihanganye nimubwire ibya mama. Kuko isano ry'amaraso riduhuza ntabwo urimo gutuza. Ndakumva. Ariko se kandi izo mpapuro wabyukanye nazo zifite mu ntoki ni ibiki? Nenje kubwira ko yavuze kujya kwiga hanze nayibonye nkomeza ajya kujya kuri Cambridge University. Ibyumweru biri imbere ngo nzagenda. Ok, iyo ni inkuru nziza rwose. Iyi ni inkuru nziza rwose. Aho uza guca ku kazi ndaguha sheke igufasha gutegura urugendo rwawe. Uretse gato ntabwo gusaba. Ndakumva. Papa nyango urabizi ko anari inshuti yanjye. Ndabizi. Nawe se urifuza ko mugusaba ugiye kwiga? Oya. Uzamusabira igihe kiracyari. Ahubwo uragira ngo tumufashe kwiga byibuze nawe urangize university. Kuko ngo hari umuryango wamurihiraga none urabihagaritse. Ndabizi n'impfubyi. Bon, nta kibazo mubwira tuzabimishyurira ushake ishuri. Sere hose utaza ngo turye. Ntugerageze utamire. Ariko papa rwe kuki tudataha harabura iki koko? Ewonsi, tumaze iminsi dusenga Imana ntabwo iriho itwemerera gutaha, ahubwo ubu tugiye kongera dusenga Imana iducire inzira tubone kuba twataha. Ariko ntitugakabye koko. Urareba ukabona Imana izamanuka mu ijuru ikaza igafata umuhoro igatema ibihuru ngo irimo iraducira inzira ngo dukunde dutahe.
ko mwazajya mumenya gufata ibyemezo nk'abantu babagabo koko ariko se Evansi komera kuvuga ko abawe bashize urataho usanga ndi koko niba ntabwo nsanga ariko ngomba kumenya aho umugabo n'abana banjye bashyinguye urumva hakuguzi guhora utekereza ngo umugabo n'abana barapfuye utazi naho bashyinguye urumva ibyo ari ibintu by'u Rwanda koko ubundi se ku ijambo ry'Imana rivuga ko abacu twabuze tuzahurira nabo mu bwami bwo mu ijuru si ku ijambo ry'Imana rivuga Papa Louis, nyemerera ngira ikintu kimwe nkubwira. Tuguteze amatwi. Umva, mpora mba shimira rwose neza mwangiriye. Ni ukuri buriyo ntakugira ngo nkize nyabarongo iriye. Ubumva naribagiranye kera. Kandi nukuri mora mbasabira ku mana yo mwijuru rwose ngo igire bineza mwangiriye urashuti nabavandimwe bazi ku intumbi yange yashengukiye muri nyabarongo ariko ni nayo mpamvu nshaka gutaha kugira ngo inshuti nabavandimwe bakiriho sha bongere bambone regare honsia utaha si ikibazo ariko se aya mashyamba ya Kongo zanyura he koko ese ubuzi ko izemo abagizi ba nabi gusa yewe nanjye ntabyo nzi ariko icyo nzi ni kimwe nuko nkumbuye u Rwanda gusa ndumva namaramaje nta kwihangana ngifite mu mutima wanjye pe kandi hari ikindi kintu utagomba kwibagirwa rega ngo wongera afite imitungo myinshi nyeneye kumenya uko byagenze ndetse nabayirimo niba rero wamara amaje ugomba gutaha nekanze mfate bibiliya yanjye mbashe kugusengera Imana igucira inzira maze ubashe gutaha urakoze rwose Nese shakora kai nakajwe niki Nikindi gihe nimbuze ko dufitanye gahunda ntuzonye kunyicaza mukabara mwanyungana gutya Ngo uzeri byo nibyo dukurakaje kuko Umva nange natindijwe n'umushoferi kuko rumanyika ngo haraho yari yamutumwe Kandi urabizi ko nasanzwe nica gahunda Isubindi ko mbona wazanye n'umushoferi urashaka kumbwira ko uno munsi nta gahunda ihari Aha uya nkaka rwose uyu munsi nta gahunda ihari niba ari nabyo washakaga ntibishoboka Ok ko nima nta gahunda namagara umushoferi nawe yifatire rimwe Reka reka ariko umushanza atazamenyera ahubwo mvita nagushakiraga nijoro nyine narenganira na Rumanyika mubwira ibyo gusezerana nyine tukavanga imitungo ariko ko mana yanjye numva ntabikozwa Muzi ko ushaka ko musezerana mwakomeje mukibanira kuri. Ariko nka kazi kuri umwana. Ariko ubwo ntagutekereza ko ndamuzi nsezeranye na Romanika tukavanga imitungo. Niyo ejo yagira gutya agapfa. Wenda naza kugabana na kira gihuke. Kera nzi ko muzakomeza kubana kuriya uhamara kumukuraho kashe nawe ukikura. None ndabona warakwambi. Ariko zi bwo hava ku Romanika ukajya heko. Ahubwo ejo bundi mirutse kuri utanu. Ubwo ngore ngo yazutse. Naraye ndwana n'umuzimu burinda bucya Signora se bucya None se shu Harubundi wageze ujya hanze Oya nubwambye nje kujya hanze ya Afrika Ako sherim
ikibazo cy'ukuntu ngiye kubona ko ni iruhande rwanjye. Shabyihorere. Urabivuga surabizi. Ahubwo unyemereye sinazaguherekeza ku kibuga cy'indege. Ase shu. Si kandi ni ibiki. Si ukukubeshya. Uramutse uri indege nkureba, nasara abantu bakabirwa ibibaye. Nizere ko wivugira ariko. Ntabwo nshinga shu. Niba utarabona aho umukobwa se ari umuhungu wajya wabibona. Anyway. Niba ari byo byaguhesha amahoro, ndabikwemereye. Ahubwo papa yemerewe kukwishyura universite. Ashaka ko wiga ushize mu mwete. Nanjye nzakuba hafi. Nzaguhesha communication ishoboka. Ntabwo uzicwa n'irungu. Sure. Nyemera kutazansimbuza abakobwa b'uruhu rwera. Maze nkaba kamu kamusoni. Sinzi amagambo nabigusezeranyamo. Sinumva ntacyo nakurutisha. Uzajya ucisha muri ujya gusoza muzehe. Usanze atanahari waganiza Jessica. Jessica ni nde? Jessica ni muka data. Ako buriya yangira ikibazo. Aburiya meya agarutse muzehe yabyifata mate. Yumvira nk'ibintu utekereza buri. Ryari isano wasigaye bazuka nyuma y'imyaka wapfuye. Gusa igitangaza kiramutse kibaye. Byanshimisha ko nanjye nambonye mahabwe. Bani ngana yukinzara vrema. Bani lakalila kandenge nini? Zela atango komanda koya. Akoya ireni. Sela kaka. Nazela na. Okay. Ali. Bandao. Awa. Mama, uchu wapi? Taranga na miso, uchu wapi? Sinumba. Halbi? Uri Munyarwanda? Yego. Uvuye hehe? Hani nyuma ho nabaga ntashye iwacu mu Rwanda. Tosale ebonyi. Soki totike a continue. Pameshaba kubumaye ya wali bosa. Kibisa hezo ngasi. Mama, tuge kukure kura hariko subira uvui. Mbabari ya bose, kunusha kuitahiri watu mu Rwanda. Mama, zonga sima kuna uti. Zonga kuna hoi nyama. Yote na hizo ibisa. Mbabari ya kuna. Zonga. Azi papa, wibutse ko ushobora gupfa ahubwo ngiye. Ariko ndaburya ngo bakuru mfura banukira. Niba kandi umva rwakwegereye umbwire mbe ndetse kugenda. Oya, ntabwo rwanyegereye ntabwo rundi hafi. Ariko mu myaka ngezemo ngomba kubitekereza. Akaba ariyo mpamvu.